au sujet de Jean-Luc Habyarimana. D'abord, il y a une chose qu'il faut reconnaître, c'est que Jean-Luc Habyarimana, lui comme sa famille... Ku bijyanye na Jean-Luc Habyarimana, mbere na mbere hari ikintu kimwe kigomba kumenyekana. Jean-Luc Habyarimana kimwe n'umuryango we nabo nabacitse ku icumu ry'igikorwa cyabanjirije jenoside yo mu Rwanda. Ndabibutsa ko Perezida Habyarimana yari umugabo washyigikiye inzira y'amahoro, cyo kimwe n'umuhungu we ntabwo ari umukuru w'abarwanyi b'umutwe witwaje intwaro. Nta nyandiko n'imwe ye nasomye ahamagarira ko tugomba guhirika ubutegetsi bw'u Rwanda. Disant qu'on devait renverser le régime rwandais. Et le narratif qui est tenu par le président rwandais est un narratif. Perezida w'u Rwanda arimo gukwirakwiza inkuru z'ibinyoma kandi z'ubushotoranyi kugira ngo ashyire mu bikorwa impamvu zituma ingabo ze ziguma mu gihugu cyacu mu buryo bunyuranyije n'amategeko. Nk'uko nabivuze, uwo muhungu ntago ari umuyobozi w'abarwanyi b'umutwe witwaje intwaro, ahubwo bitandukanye n'ibyo Kigali ivuga, Jean-Luc Habyarimana yabaye umuyobozi wa politiki uharanira amahoro n'ubwiyunge by'igihugu. Jean-Luc Habyarimana est devenu un leader politique qui prône la paix et la réconciliation nationale. C'est cette question de la réconciliation que le président... Iki kibazo cy'ubwiyunge nicyo Perezida Kagame atabashije gukemura. Que le président Kagame n'a pas réussi. Patrick Muyaya wasobanuye Jean-Luc Habyarimana, umuhungu wa Juvenal Habyarimana wahoze ari perezida w'u Rwanda, nk'umugabo uharanira amahoro n'ubwiyunge by'abanyarwanda bose, aho kuba umuyobozi w'abarwanyi b'umutwe witwaje intwaro ashinjwa n'u Rwanda. Patrick Muyaya yakomereje kuri Dr Bizimana Jean Damascene, Minisitiri w'ubumwe bw'Abanyarwanda, watangaje ku munsi wo kwibuka ku nshuro ya 32 jenoside yakorewe abatutsi mu 1994, ubwo Bizimana yagiraga ati: Minisitiri w'itangazamakuru Patrick Muyaya kuri televiziyo 50 Bukavu yise abatutsi abicanyi, avuga ngo Minisitiri w'Intebe yabasuye nk'umugore, umubyeyi, umuvandimwe mu gice cy'igihugu mutuyemo, aho umugore yababajwe bikabije n'ubwicanyi ndengakamere bumaze imyaka 30 bukorwa n'abatutsi. Patrick Muyaya yamusubije ku rubuga X mu magambo agira ati: kubeshya no ku munsi wo kwibuka, gukoresha umuhango wo kwibuka hagamijwe gushyigikira amabi bituma uwo muhango utakaza agaciro n'icyubahiro wari ufite. Ntago dukwirakwiza urwango, tuzi gutandukanya Abanyarwanda, Abahutu, Abatutsi n'Abatwa n'ibikorwa by'ubutegetsi bw'ubwicanyi bwa perezida wabwo. Ubumwe ntibwubakirwa ku binyoma. Turaje tubirambure mu kanya gato, ntimujye kure ya Open Mic TV. Turabasuhuje aho muri wese ku isi, tubaha ikaze kuri Open Mic TV, tubaha n'ikaze kuri aya makuru twabateguriye ku buryo burambuye. Amakuru twabateguriye: Patrick Muyaya, Minisitiri w'itumanaho icyarimwe akaba n'umuvugizi wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, yabonetse asobanura Jean-Luc Habyarimana, umuhungu wa Juvenal Habyarimana wahoze ari perezida w'u Rwanda, nk'umugabo uharanira amahoro n'ubwiyunge by'abanyarwanda bose, aho kuba umuyobozi w'abarwanyi b'umutwe witwaje intwaro ashinjwa n'u Rwanda. Muyaya yanavuze ku magambo Kagame yavuze mu kiganiro cyihariye yagiranye n'ikinyamakuru Jeune Afrique, wagarutse ku ngingo zitandukanye zifite aho zihuriye n'intambara iri mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Patrick Muyaya ashimangira amagambo yavuze ku rubuga X, aho yatangaje video mubona turaza kubagezaho, yanditse agira ati:
urugomo rwatangiriye mu Rwanda rwambukijwe mu gihugu cyacu mu buryo buhoraho kuva mu mwaka w'1996 ku bufatanye n'abayobozi batandukanye bakurikiza amabwiriza y'abandi. Abigaragaza nk'abacitse ku icumu muri iki gihe birababaje kuba ari bo babaye abakora ibikorwa by'iyicarubozo binyuze mu gukomeza iyo mico y'urugomo. Jenoside yabaye yahinduriwe isura ubu muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo mu buryo butandukanye: ubwicanyi, ibyaha by'intambara, ibyaha byibasiye inyokomuntu n'ibindi. Byaragaragaye ahantu hatandukanye ku mpamvu z'ibinyoma ngo zo kurwanya FDLR cyangwa ingengabitekerezo ya Jenoside. Nyamara kandi ingengabitekerezo ntishobora kurwanywa hakoreshejwe intwaro. Imiryango ya Perezida Juvenal Habyarimana na Perezida w'u Burundi Cyprien Ntaryamira biciwe mu gitero cyagabwe ku ndege yabo, nabo nabacitse ku icumu ry'igikorwa cyabanjirije Jenoside, nabo bagomba guhabwa ubutabera. Umuhungu wa Juvenal Habyarimana si umuyobozi w'abarwanyi bitwaje intwaro nk'abanyekongo ba Kagame, abo Kigali ishyigikiye mu buryo bugaragara kandi buteye isoni mu guhungabanya umutekano w'igihugu cyacu. Ntabwo bisobanuye guhitamo gushyiraho ubutegetsi bw'iterabwoba bukandamiza amajwi yose atandukanye. Umuntu ashobora kugera ku ntego y'ubwiyunge. Umuntu ntashobora kwiringira ko nabiba urugomo aribwo azasarura amahoro. Perezida w'u Rwanda yagombye guhindura porogaramu ye. Kuki agira umujinya iyo inshuti z'Abanyarwanda zivuga amahoro kandi zifuza umubano mwiza hagati y'ibihugu byacu byombi baje i Kinshasa? Muri video y'iminota isaga 6, umuvugizi wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo akaba na Minisitiri w'itumanaho Patrick Muyaya atangira agira ati: Avec l'histoire, c'est que nous constatons que la violence qui a commencé au Rwanda a été exportée en République démocratique du Congo, et ceux qui aujourd'hui se présentent... Mu mateka icyo tubona nuko urugomo rwatangiriye mu Rwanda rwagiye rwerekezwa muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, kandi uyu munsi abo biyerekana nk'abahohotewe birababaje kuba ari bo babaye abagizi ba nabi binyuze mu gukomeza iyo mico y'urugomo mu karere k'ibiyaga bigari. Jenoside yabaye mu Rwanda, ariko Jenoside yo muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yahinduriwe isura. Yagiye iba mu buryo butandukanye kandi ibera ahantu hatandukanye. Mwibuke ko turimo kuvuga ku bantu babarirwa muri za miliyoni bapfuye, kandi muzi ko muri ayo mayeri y'u Rwanda ruteza intambara ikomeza kwisubiramo ku mpamvu y'ibinyoma ngo yo kwirinda ko hakongera kuba Jenoside. Sous le prétexte d'éviter un autre génocide, c'est des génocides, des crimes de guerre, des massacres en tout genre qui sont commis. Rukora Jenoside z'ibyaha by'intambara, ubwicanyi bukorwa buhumye ku baturage b'inzirakarengane batagize icyo bakora kuko gusa bafitanye isano n'abari inyuma ya Jenoside yo mu Rwanda. Abakoze iyo Jenoside barabiryojwe, imanza zabo zarabaye. Haracyariho andi mateka agomba gusobanurwa neza, ariko dutekereza ko abahuye n'ibyago nk'ibyo uyu munsi batakagombye kuba ari bo bakomeza guteza ibyago nk'ibyo. Mbere ya byose rero, ibi ni ibintu bivuguruzanya bivugwa na Perezida w'u Rwanda. Ce sont des contradictions qui sont liées au président rwandais. Je vous renvoie à sa propre dernière interview où lui, il a revendiqué offrir
son territoire. Ndababwira kuri interview aherutse gutanga aho yivugiye ko yiteguye gutanga inzira, intwaro n'amakuru y'ubutasi ku banyekongo ba Kagame, kuri abo yizera ko bashobora gushyira mu bikorwa umugambi wo kuza guhirika ubutegetsi bwatowe muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Yabivuze neza muri iyo interview ye, kandi hari ibikorwa bihamya ko ari ukuri. Reka ndeke kuvuga ku byabaye kuva muri za 1996 kugeza uyu munsi. Cycle qui commence depuis 96 jusqu'à aujourd'hui. Au sujet de Jean-Luc Habyarimana. D'abord, il y a une chose qu'il faut reconnaître. C'est que Jean-Luc Habyarimana, lui comme sa famille... Ku bijyanye na Jean-Luc Habyarimana, mbere na mbere hari ikintu kimwe kigomba kumenyekana. Jean-Luc Habyarimana kimwe n'umuryango we nabo nabacitse ku icumu ry'igikorwa cyabanjirije jenoside yo mu Rwanda. Ni ngombwa ko igihe haba umuhango wo kwibuka ugomba gukorwa mu buryo bwuzuye. Biragaragara ko hari ubutabera bugomba gutangwa ku miryango ya Perezida Habyarimana no ku muryango wa Perezida w'u Burundi bapfiriye mu gitero cyagabwe ku ndege ya Falcon yari batwaye. Ndabibutsa ko Perezida Habyarimana yari umugabo washyigikiye inzira y'amahoro, cyo kimwe n'umuhungu we ntabwo ari umukuru w'abarwanyi b'umutwe witwaje intwaro. Nta nyandiko n'imwe ye nasomye ahamagarira ko tugomba guhirika ubutegetsi bw'u Rwanda. Disant qu'on devait renverser le régime rwandais. Et le narratif qui est tenu par le président rwandais est un narratif. Perezida w'u Rwanda arimo gukwirakwiza inkuru z'ibinyoma kandi z'ubushotoranyi kugira ngo ashyire mu bikorwa impamvu zituma ingabo ze ziguma mu gihugu cyacu mu buryo bunyuranyije n'amategeko. Nk'uko nabivuze, uwo muhungu ntago ari umuyobozi w'abarwanyi b'umutwe witwaje intwaro, ahubwo bitandukanye n'ibyo Kigali ivuga ko ari umwe mu batuma umutekano w'igihugu cyacu uhungabana. Jean-Luc Habyarimana yabaye umuyobozi wa politiki uharanira amahoro n'ubwiyunge by'igihugu. Jean-Luc Habyarimana est devenu un leader politique qui prône la paix et la réconciliation nationale. C'est cette question de la réconciliation que le président Kagame n'a pas réussi. Ce n'est pas parce que... Iki kibazo cy'ubwiyunge nicyo Perezida Kagame atabashije gukemura. Ntabwo kubera ko yakuyeho amoko mu byangombwa bisobanuye ko yabashije guhangana n'izi mbogamizi zo kwiyunga ku gihugu cyagize ibyago. Ndabibutsa ko mu gihe cya jenoside atari abatutsi gusa bishwe, abahutu b'abagira neza nabo barishwe, kandi birakenewe ko habaho ubwo bwumvikane. Cette réconciliation peut être faite et il ne peut pas lui de manière permanente continuer à trouver en certains Rwandais, fut-il FDLR, un motif permanent pour continuer à perpétuer. Ntabwo ashobora gukomeza gukoresha bamwe mu banyarwanda baba abo muri FDLR cyangwa abandi ku mpamvu yo gukomeza urugomo n'ubwicanyi harimo no mu burasirazuba bwa Kongo. Perezida w'u Rwanda muri uru rugendo rwo kubaka u Rwanda rufite ubwiyunge akwiye kwibaza no gusobanukirwa amahitamo yagize yo gushyiraho ubutegetsi bw'iterabwoba no gukandamiza umuntu wese ufite ubushake bwo kuvuguruza ubuyobozi bwe bw'igitugu. Biteza ikibazo kirenze kuba yakira abanyekongo badatinya guhisha umugambi wabo wo kurwanya inzego zatowe mu buryo bwa demokarasi, ariko muri we akomeza gushyiraho ubutegetsi bwo gukandamiza, ubutegetsi bukandamiza amajwi yose atavuga rumwe nawe. Waba uri umunyepolitiki utavuga rumwe nawe, waba uri umuhanzi, waba uri umuntu usanzwe, abanyarwanda ntibaba mu bwisanzure, ahubwo babayeho mu buryo bwo gukandamizwa.
le Rwandais ne vivent pas dans un espace de liberté. Au contraire, ils vivent dans un espace d'oppression. Et donc, il est clair qu'aujourd'hui, que pour nous, Kinshasa, nous avons fait le choix de la paix. Le président de la République... kandi rero biragaragara ko uyu munsi kuri twe i Kinshasa twahisemo amahoro. Perezida wa Repubulika yahoraga avuga ko nta kibazo dufitanye n'abanyarwanda kuko dutekereza ko u Rwanda ari igihugu cy'abavandimwe kizahora ari umuturanyi wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, kandi ko tudashobora gukomeza umuco w'urugomo nk'uko perezida w'u Rwanda abigenza, kuko ntawe ushobora gusarura amahoro abiba urugomo. Iyo umuntu abibye urugomo asarura urugomo gusa, kandi twiyemeje by'umwihariko kwimakaza amahoro. Ku bw'ibyo rero perezida w'u Rwanda ntakwiye guterwa ubwoba ku bijyanye n'umubano tugirana n'abantu. Twakira Abafaransa, twakira Abanyamerika, dushobora no kugira inshuti z'Abanyarwanda, dushobora kuganira ku bibazo by'amahoro n'ubwiyunge bw'abanyagihugu mu Rwanda. Kuki tutagombye kubikora? Kuba Perezida Kagame yihimbira abanzi cyangwa akihimbira abakuru b'imitwe yitwaje intwaro ntibivuze ko tugomba kwirinda kubaka umubano n'ibihugu bituranye, cyane cyane u Rwanda. Kubera iki tutagirana umubano n'abana barwo? Notamment le Rwanda, pourquoi pas à travers certains de ses fils. Dr Bizimana Jean Damascene, minisitiri w'ubumwe bw'Abanyarwanda, yatangaje amagambo y'urwango ku Batutsi avuga ko yavuzwe na Patrick Muyaya, umuvugizi wa Leta ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, agira ati: tariki enye Nyakanga 2024, Minisitiri w'itangazamakuru Patrick Muyaya kuri televiziyo 50 Bukavu yise Abatutsi abicanyi, avuga ngo Minisitiri w'Intebe yabasuye nk'umugore, umubyeyi, umuvandimwe mu gice cy'igihugu mutuyemo, aho umugore yababajwe bikabije n'ubwicanyi ndengakamere bumaze imyaka 30 bukorwa n'Abatutsi. Patrick Muyaya ku rubuga X amusubiza yanditse agira ati: kubeshya no ku munsi wo kwibuka, igikorwa cyo kwibuka cyahindutse urubuga rwa politiki, gikoreshwa nabi aho kuba urwibutso mu bufatanye n'abacitse ku icumu rya jenoside bose, Abatutsi n'Abahutu babagira neza. Gukoresha umuhango wo kwibuka hagamijwe gushyigikira amabi bituma uwo muhango utakaza agaciro n'icyubahiro wari ufite. Ntago dukwirakwiza urwango. Tuzi gutandukanya Abanyarwanda, Abahutu, Abatutsi n'Abatwa n'ibikorwa by'ubutegetsi bw'ubwicanyi bwa perezida wabwo. Ubumwe ntibwubakirwa ku binyoma. Patrick Muyaya, umuvugizi akaba na minisitiri w'itumanaho wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Turasoje, dushimiye abantu mwaduhaye umusanzu wa subscribe, dushimiye abantu mukomeza kubana natwe mutwereka urukundo mu makuru tubategurira, dushimira abantu mwese aho muri mudukurikira, dusaba abantu batarakora subscribe kubikora kugira ngo ibyo ducisha hano bizajye bibageraho 5 kuri 5. Nta kindi bisaba no gukanda aho handitse subscribe munsi ya video, ugakora kukazogera kari imbere yaho kitwa bell icon. Ibyo ducisha hano bizajya bikugeraho 5 kandi uko tubikoze. Murakoze, mukomeze kugira amahoro y'Imana, murakarama.